mudufashe rwose mudufashe kwacu mudufashe rwose abantu muri mw'irembo dutange itunze nk'uko tubisangana pasitari mudufashe kugira ngo tuzite nabo twitabire dusaba pastor kuba yihangana gatoya abamugaragiye namwe mugatambuka gitore nk'uko mwabitojwe bose ibyicaro byanyu birateguwe mukomeze rwose mujye mbere n'ikinyabupfura cyinshi nk'uko mwagitojwe kandi nk'uko mubisanganwe ni karibu rwose karibu abe rwose abantu muri mu marembo rwose kujya mu byicaro rwose mwateguriwe mu marembo yacu mbasabe rwose abantu muri kuri gahunda batworohereze rwose batunyarukirize fura nziza rwose namwe muri hano mugerageze mujye mu byicaro twateguriwe nk'uko byagenwe ntawe uvunze uko mu muco wacu kuvunda ntabyo tugira
ibiro byanyu kugira ngo abashyitsi bakuru nabo bose bake buhoro buhoro mujye mbere ni karibu rwose. uru rugo rero ntitwarwinjiramo mutaduhaye uburenganzira mu kigo cy'ubutore. bose ni karibu mugufashe muhere ku cyicaro bakabuhanga kuko kahuza rwose rwose abashyitsi bamaze bicara. Ntabwo nashidikanya ko uri umunsi udasanzwe mu buzima rwose ibyicaro byanyu buri wese karibu. ntabwo nashidikanya ko abaherekeje rwose nabo bahawe ikaze. abaherekeje nabo rwose mubaha ikaze kandi nabo ibyicaro byabo ntabwo nashidikanya ko bashyiye abantu nta kibazo kirimo. fura nziza nk'uko mwabitojwe, fura nziza nk'uko mwabitojwe rwose mujye mu byicaro byanyu muce akabogi nk'uko mwabitojwe rwose muce akabogi.